nyiriweho neza mbafite inkuru nziza. Inkuru nziza mbafite rero nuko muri Action Driving and Language School ushobora kukwigisha indimi nyinshi kandi mu gihe gitoya, ukazivuga nk'aho uvukiye muri ibyo bihugu by'izo ndimi. Si ibyo gusa, ko muri Action Driving and Language School niho hantu honyine ushobora gutsindira provisoire mu gihe kitarengeje iminsi cumi gusa. Iminsi cumi gusa, urumva utari kubyumva neza, urumva ari ibintu bitangaje. Urumiwe? Ngwino nawe ubwawe utsindire provisoire mu minsi cumi, uzadutangira ubuhamya. Murakaza neza muri Action Driving and Language School, mutugane tubafashe. Imana ndabona wahananze. Akurumide nta gahunda ugira, nta gahunda ugira pe. Ariko se iminota ibiri ndengeje niyo yatumbuza mutwe tugambo twose. Iminota ibiri? Akuzi ko iminota ibiri ku muryi mwiza bamazemo ibiro bitatu by'inyama, icyo n'isi cy'umuceri ndetse n'igice cy'icyesi ya byeri. Kandi utangiye bya bikabyo byawe. Nabyigikabyo papa wanjye, ukuri ko kuri. Ok, reka tuve muri ayo manjwa yawe nguhe gahunda uko iteye. Ese mbere kuyimbwira, nta kuntu twaba tugenda wenda ukayimbwira tugezeho twanatangiye kurya. Imvira kandi, ubu usanze bidahari. Ese ubwo twaba tugiye gukora iki n'ibi byo kurya bidahari? Ni kuvuga usanze ibyo ushaka kurya bitariyo. Niba wibuka neza amategeko aranga umuvumba, avuga ko umuvumba atajonjora, atinuba, atarakara niyo bamutuka. Ikindi kandi agomba kurangwa no gutera sitori nyinshi kugira ngo ashimishe abantu ahasanze. Ikindi, umunsi ugiye kuvumba avumba ibintu adasanzwe aryiwe. Ntaza gutungurwa nawe n'ukuntu rero nk'uzi wikunda ibyo bya Kinyarwanda, nkabona urenze ibisorori birimo amabuno y'inkoko ugiye kurya y'amadegede yawe n'imyumbati. Urumva? Ok, ntabwo ari ikintu nshaka kukubwira. Icyo nshaka kukubwira ni uko n'ubundi ibyo twasanga byose twabivumba, sibyo? Twabivumba ibyo twasanga byose, nibwo ibyo twaba dushaka tutabihabona. Urakoze kubwo igitekerezo cyawe utanze gipfuye. Ngaho rero ziba, ubanze unyumve, ubundi utange igitekerezo cyawe wamaze kunyumva. Ngavuga ndakumva, gusa wibuke ko kuvumba muri anniversaire byaba bitoroshye. Ko akenshi nyine bisaba kuvuga utugambo twinshi, bakanakuririmbisha, yewe rimwe na rimwe bakogisha n'ibyombo, yewe ngo wabiririyeho kandi nabwo bakuzaniye agakeke, nako si kangana gute. Gutya shaka. Ako ubundi waruzi, nakubwiye ngo banza tuze ngo gahunda, ubundi uve muri utwo tugambo twa. Ubu rise ndakubwiye ko tugiye mu anniversaire. Mba nayibwiye bana. Ubu sari ikindi kintu ruzi kijya kiba mu gitondo muri aya masaha ya saa mbiri. Uretse anniversaire. Uzi ko ushobora gusanga ari anniversaire y'umwana. Mbega ngo turahomba we. Anniversaire y'abana bo nari ikintu cyo kirimo uretse amabiskwi gusa. Ngaho rero banza unyumve uve muri uko gukeka kwawe. Tugiye kuvumba mu kiriyo. Apo aho ni sawa umuntu arya ibyo ashaka kenshi kuko nta n'umuntu ukwitaho busaba bibereye mu gahinda. Ahubwo ikibazo mfite ni iki? Muri icyo kiriyo tugiyemo ni icy'umwana cyangwa ni icy'umusaza? Asikeye banza unyumve we. Ikiriyo tugiyemo ni icy'umusaza wari ufite imyaka 80 hejuru kuzamuka. Apo aho ngaho araza kuhuze mu rwagwa, ahubwo turaza gusinda. Mbega kuza gusinda mu rwagwa we. Ushaka gusugurira urugubaza? Kutavuga inyama ziza kuba zuzuyemo sawa. Ndahira? None ivu turiraza kutwica? Gupfa gusa sawa? Ku bwinshi bw'inyama buraza kuba buhari bwakwica bukanakuzuma. Ziraba zingana gute ubwo? Mu gitondo ubwo naherukaga rero nasize bamaze kuzana inka yose bavuga ko ariyo bagiye kubaga. Ubwo urumva ko neza ko haraza kuba ari inyama zirenze. Apu aho uraza kuba kuri izo tuzarya icyumweru cyose. Ngaho. Uba witwaje n'ibisorori. Ko uri kwibagirwa ikirushe? Ngira ngo nacyure inyama gusa. N'agasosi sha. Ok, ngaho nta kibazo, reka tugende hakiri kare tutaza gusanga inyama zashi zasigaye ibinono. Kuko numvaga bavuga ko byo baza kubijugunya. Ngo barabijugunya, barabijugunya nawe bisamye ubundi y'abana mu muzi isombe yanjye numfeshe umurenge wose. Ntabwo se ubundi turi gutinda biratangira ryari? Ahubwo ndakeka ubu byanatangiye kuko hari umuntu yanohereje ngo abatunekera neza bijye gushya twahageze. None amasaha twanye ndabona yarenze, ahubwo ushobora kuba ubungubu ageze kure ari kubirya. Reka tugende hakiri kare tudasanga hasigaye ibinono. Ese ubwo ubundi turi gutinda? Twihute ahubwo tudasanga babimaze. Yes, turaje mwana. Umide yaso siguye minchishi. Guze ubwo. Mwana uziko ikiriyo bagisubitse. None se ubwo bigenze bite kugira ngo ikiriyo bagisubike? Nyine baravuze ngo kuko ari famiye y'umusaza ituye hanze y'igihugu itari yaza, bahisemo kubisubika kuko batari bahagera bazabisubukura baje. None se mwana, nta handi hantu wabuze twaba tugiye kuvumba? Hahehe se musaza ko byakaza, ahubwo nyine ubwo turahombye nakundi. Asante sana musaza, nari bwo ubushaka kandi hantu twaba tuvumba, ubwo naho ubutaha. Mwana byuka bana. Uzi ko mbona umfanye mwana, ni ikiro cyatumye uhera gupfa. Uzi ko turi mu muhanda, wagira umuntu usanga ni. Ariko se ntabwo wabimenye. Uzi ko Pascal afite umunsi mukuru ucyushye. Wumve ko madamu yanyinginze ngo tujyane, ariko nanze kugera. Ubu ngubu nanamwohereje agezeho kare. Hari ibyo kunywa, hari ibyo kurya, umva. Hari akabenzi, hari inyama, amafi, mbese.
nazazindi zihebe bazose boso wacu aho hano ari kiruri ni kwa Pascal ngo ari amabuno y'ibiryo akuzikora nyenge kuza Pascal yambiye ngo ninza kugirana ku rupangu rwa munyu imbere bamenye umucanga neza wenda gushira ngo kugipangu cy'umutuko ebantu ngo umuntu wese nza guhura nawe ngo mubaze ngo kwa Pascal nti ngarahitandanya ngo kuko nginda arazwi uzikazwi kurusha ya modoka y'igishingo nari ni hari imbere bana hehe he ni hari imbere gato utambitse gatoya ukamanuka iburyo bwawe mu majyepfo kuri dogram 40 Newton's law what urabona igipangu cy'ubururu nugera imbere gato wibuke x minus 1 hey iko z ku gipangu cy'icyatsi twibuke yuko muri square root yaki Avogadro. Wewe tumo mora wa 15 naho ngaho yewe nonse ko numva acanganya watujyanye yo canganye ha hepfo muri square minus 1 ni hari yabane mbere nonse ko numva agoranye watujyanye yo mbajyane yo gukora iki kandi nakubwiye ko dutube mu kirori ke nese bishoboka gute Pascal uburyo baratumye abagabo muri bread shower kandi zikijyamo abagore gusa ikindi kandi nuko Pascal umurokore kandi mwebwire ibisatsi mufite uri kubona kubisatsi mumwe mufite ntago byumvikana tonto waje tukakubaza ako mana rata umva se rata waturangiye kwa Pascal ko dusengana na madamu we ako rata yesu ni igitangaza uzi ko twe tubye neza neza tutabona uyu mugabo n'ukuri pe rata waturangiye kwa Pascal dore naho hepfo gato munita mahona ntago agoranye none se watwerekana niba tutakugoye ngaho reka tugende mpabere kari ko sundo rwigize ibiki ako mana shitani n'umugome reba nk'ukuntu yarafashe kajwi kanjye keza katakagirikajwe kumurunu rw'urugabo ko ndayitsinze mu izina rya Yesu toka shitani mu izina rya Yesu mana ngaho tugende mpabereke ngwino natwe twe kuri atwereke urimo kugenda nk'ibande none se ariko ngenda none se ninde mudamu mugenda kimwe uzi ko urimo kugendera muri icyo gitenge impfundiko zawe zikishushanyamo ukagira ngo ni za Bogota Alabama ariko ibyo ni iserebanya ko mutaza se turaje mwana w'imana mana nawe turajyanye nimukansiga ariko se ntabwo umunsi ko duturanye ntabwo twagusiga Pascal nawe uramuzi ndamuzi mana aha dore kwa Pascal turahageze ibyanjye birarangira njye nigenda ni hariya ni hariya cyane rero urakoze mwana w'imana n'ukuri ko imana imana ikuri umugisha nta kibazo mana turagusanga hano imbere si byo mana aha rero ubu ngubu tugiye kubyaba tubone bivuga se ahubwo ko tugiye kuhasiga amateka ku buryo n'abasigaye bose bazajya batwibukira ahubwo reka mubwire wa mugabo wari wabwiye ngo ajye kutunekera wamuhamagaye akaza natwe cyane kuvumba reka ibyo kusa sinariko uzi uwo none ahageze aratema mpaka akagukumba nta n'ikintu na kimwe wasanga yewe wowe ndumva ari umwuzi kurongonda reka tugendere mbega ibigore by'imbambare ubure yemwe n'umuzi ngo muransize mwamasutwa nahigireyo mwanshege hasi kandi uhabwiwe n'iki tuza sha ubwo mba nababonye kandi twitwa ngo tuvumbira hamwe mutuze bana mwishwana n'ubundi ibyo byarangiye ahubwo mureke twinjire ako mbere yuko twinjire ndabasaba kwitwararika no kuza kwisanisha neza n'ahantu tugiye kuvumba sibyo ntaza kubona mwatangiye ibintu byo gusahinda murukunyumva neza ibyo turabizi nawe urabizi se tuza sha ibyo nabimenye mu myaka 10 ishize nta mpamvu yo gukomeza kubimbwira oke ngaho tugenda gusa ataza kugira umuntu uciko nkumva atangiye kuvuga ikijwi cy'abagabo kandi tugiye kuvumba twumvise wane
ndabona rero mwese mwaje mwanubahirije amasaha ndagira ngo bashimire cyane nkuko mubizi rero cyumweru kizaza nibwo mfite ubukwe n'umugabo wanjye Pascal nkaba natumiye rero nk'ababyeyi cyangwa se abamama bafite abana dore ko mwese mwanarongoye imbere yanjye kugira ngo mumfashe kuma inama z'urugo rwanjye yego ese waba wararongoye simbimenye what nange nengiye kukubazaho ku buryo warongoye simbimenye nanze muceceke rero nk'inshuti zanjye mwendabazi ariko mwebwe nago muziranye ubwanyu nifuzaga rero ko kwabanza tukamenyana muri twebwe tukakomeza twagira indi mihango nakoze nitwa mama Prudence nkaba n'inshuti ya Rebecca nange nitwa mama Musa Mbeshe nkaba n'inshuti ya Rebecca nange nitwa mama muri Solange nkaba ndi inshuti na Rebecca nange banyita mama Mira nkaba ndi inshuti na Rebecca nange banyita mama Bubuna ndi inshuti na Rebecca Burakoze ndaje kuba ijambo ariko wenda ubona nakuzi okay nago tuziraye ariko kewe ziraye rubugabo wawe kubera ko kera ubugabo wawe hari twigaga twarasabukaga tukasabuka kuko gera we buretirira twararyabaye ngo mwagize mute munyumvishe nabi murakoze nago navugaga kuryamara byo ku ravugaga ko twararaga buri dorotwari ibwe nge ndara ku gitanda kimwe nawe arara ku kindi uko guko twasabukaga ku bitanda bitandukanye witwa nde banda yitwa baba Asubuta murakoze kumi jambo nitwa mama Kamanayo nawe ndi inshuti y'umugabo wawe Pascal murakoze nanjye nitwa mama Bizuru wa Bisutu ndi inshuti n'umugabo wawe Pascal murakoze mwese ubu twatangiye igikorwa cyatuzanye urabona akabaye kuba narangije gushaka kera gusa habaye ibintu byo gutinya kubera ibise bambwira nyine ngo birajyana biba ngombwa ko mba mbiretseho mani ibise biraryana mama Bizutu ni mubizi barabibwiye nanjye kuko ko ibise biraryana cyane niyo mpamvu twiteranyije ahangaha kugira ngo nkamwe nk'abamama bafite experience muri byo bazagende banyigisha nyine mu gihe narabigeramo nzamenye uko mbyitwaramo rero nagira ngo duhere ku mama mukuru ntabwo nari muzi neza reka duhere kuri mama Sumuta mama Sumuta umwanya ni uwawe mama Sumuta ko utavuga ako nk'ubwo kuko gashano kitwa mama Sumuta kare ko katavuga wavuze wagashinze mama Sumuta gose gicucu bikore uyu mama Sumuta uri hano mana mumbabarire wumva nibagiwe ko mfite umwana witwa Sumuta mana wumva muri katsi mwumva bakunda kwita umwana wanjye kusamuka kubera ko arasabuka akasabuka akasabuka ubwo ariko nacyo reka tugaruke ku kibazo rumbajije wumva ibise biraryana rebe kubera ko ibise biraryana ntabwo wabyumva ibise biraryana kuko umuntu wabikubwira ni mama Bizutu ndetse na mama Kamanayo baranga kubera ko niho twabaga turi kumwe nk'iyo kwa muganga mvuga ngo cyamfataga mana ukagira ngo ni imashini sikimbyumba tiri mu nda yanjye ako ko numva mwubwe tuwareti bahe dore ko ataho ngaho bari tuyigera nange nakubwe kare mwandangiye nange nkajyayo nawe katahanga mana wanditse mwajya kubwiye rero ariko nange nari nahagutanze mama Sumuta we ni njyewe waje mbere ego kuzi ko ufite n'imwemwe nuko ngo ukuze kuvumba nimba uje kuvumba bavuze ngo ugomba ari gukontrola abantu ego baba rero twanisigire ndetse kanje n'ahandi ni umundi cyangwa ndasinziriye umugore unyarahagaze ako ibyo bikureba iki ibyo bikureba iki akabavumba bikije na mwaribonye niba waje kuvumba wagiye ukavumba ko nawe ibyabi hari ariko ukavana utugambo twinshi aho ngaho kandi abona kasa nkaho kanabwiriwe mada ibi ni ibiki ndi kubona hano ngaho ntabwo ari inshuti yawe
Wiki? Yambwiye ngo nifite yawe. Oh mana, Pascal, sha warakuze. Ngakuriramo gakingirizo.